Uyu munsi ni umunsi twahisemo kuba turi kumwe muri studio za TV10 muri Zoom Sport yo kuri wa kane hamwe na Olivier Kwizera tuguha ikaze muri Zoom Sport. Amakuru y'iminsi. Ni inshuro ya kangahe twakwakire muri Zoom Sport? Ngiye kandi inshuro ya gatatu cyangwa ya kabiri. Ni ya gatatu twakire muri Zoom Sport. Ubwo reka twongere tuguhe ikaze nanone. Murakoze cyane. Ariko ubwo duheruka twarari kondigaga profile yawe nago yari live. Ndumva nago yari live. Hanyuma Olivier, hari imwe mu mafoto n'ubundi wigeze gupostinga kuri Instagram, wifotoje hejuru nta kintu wambaye, ntekereza ko ari nko muri piscine nimba byibuka neza, wenda bayizana nawe ukayireba kugira ngo ngire icyo nyikubazaho. Iyo foto nayo twateguye kuri uyu munsi. Iyi foto urabona ko ari muri piscine. Mu bigaragara umubiri wawe wuzuye tatuwaje. Uri umukunzi wa tatuwaje? Nkunda tatuwaje. N'ubu ndimo ndazibona. Ndazibona bankundiye bakugarura tukareba, ndabona amaboko yawe yuzuye tatuwaje. Ziriya zose ziri mu gatuza n'ubundi n'ubu ngubu nizo mbona zigera ku maboko, n'ubundi urazifite? Ndazifite. None izo tatuwaje zawe zaba zifite ubusobanuro? Zaba zifite icyo zivuze? Zifite icyo zivuze. Izo tureba hafi wenda wari bunamfashe kuri kamera bazikurure batubwira ikintu zivuze nk'iyo kuboko. Iyi ngiyi ni nari yabashije gukomereka igihande kimwe, ni ukuvuga ngo iri kwerekana ubu ko iriya bari kutwereka niyo hejuru ku kuboko. Oya, iyi ngiyi ni navuga ko ari ifoto ya Jesus. Ifoto ni Yesu uriya? Kuki wishushanyijeho? Uri umukristo? Usengera muri iyo dini? Katolike. Uri umukatolike. Hanyuma rero wambwiraga intare yakomeretse iri aho ngaho hasi ku kuboko. Ni intare yakomeretse kubera iki? Nawe uri intare yakomeretse? Oya, ntabwo ndi intare yakomeretse. Kuki wayishyizeho? Ni ukuvuga ngo ubusobanuro bwa ni ukuvuga ngo yerekana yuko ikomeretse uruhande rumwe, yuko ikeneye ubufasha bumwe. Ubundi busobanuro bwa ngo iracyari nzima, ni ukuvuga ngo ishobora gusavayivinga mu gihe igifite wa mwuka muke. Nibwo busobanuro bwa ati mu gihe gifite wa mwuka muke nshobora kugerageza nkarwana nkareba igishoboka cyose. Bisobanuye iki rero ku buzima bwa Olivier Kwizera? Bisobanuye ko igihe cyose numva ko nshobora guhangana. Ndimo kubona ibindi bintu noneho bidasobanutse bitari igisimba kuri uku kuboko. Aya ngaya ndakekana amahwa. Amahwa? Kuki wishyizeho amahwa? Ni amahwa yo mu ikamba. N'ubundi rya Yesu se rimwe bamwambitseho? Rya Yesu rimwe ndiyobahana. Yavuze iki ku mubiri wawe? Ubusobanuro bwayo navuga ni uko iyo mbibonye hari indi shusho bima mu buzima bw'imyemerere. Olivier, tatuwaje ni bimwe mu bintu iyo ukoze ubushakashatsi usanga bihenze cyane. Nawe bishobora kuba byaragutwaye amafaranga menshi? Ntabwo njyavuga ku mafaranga byantwaye. Kubera iki? Numva ko bitari ngombwa. Ariko wenda ushobora kwesitima. Ntumbwire ngo iyi nayo ishyireho ayayi, ariko wenda ukavuga muri rusange urebye nka tatuwaje zikuriho wenda zafashe amafaranga arimo hagati y'aya n'aya. Ntabwo njya mbivugaho cyane. Wazishyiriho hano mu Rwanda? Hari izo nashyiriho mu Rwanda, hari n'izo nashyiriho Afurika y'Epfo. None se ko izo tatuwaje zawe zivaho? Oya, ntabwo zivaho, izi ni forever. Ubu se nubyara umwana uzamusobanura iki ko ari kubera iki wishyizeho amatatuwaje? Umwana buriya nawe hari inzira ngomba kumwereka nawe agomba gucamo. Kuba umukunzi w'umuziki, waba ukunda umuziki w'ubuhe bwoko? Numva indirimbo zose muri rusange, kubera ko indirimbo burya twumva ni ubutumwa kugira ngo tubashe kumenya mesaje zitambuka muri izo ndirimbo. Indirimbo zose nisangamo kubera ko niyo bwo butumwa buva muri izo ndirimbo. Uyu munsi indirimbo iri hit ukunze kuri wowe ni iyihe? Ubu se hari indirimbo bita Thank You y'umuhanzi MTN, niyo ndirimbo numva nkunda cyane. Ariko wowe ntabwo ushobora kuvuga ngo nkunda music yo mu Rwanda, Nigeria, Tanzania? Birumvikana ibyo mu Rwanda tugomba kubikunda n'ibyacu. Ariko hari icyiza ku mwanya kabiri? Yego. Ni wowe muziki wundi ukunda utari uwo mu Rwanda? Nkunda umuziki wo muri Nigeria, umuziki nkunda cyane, nkunda umuziki wo muri Congo. Mu bihe byinshi nkunda kukubona, bishoboke ko n'umusatsi wawe ari kimwe mu bintu bishoboka bigutwara igihe. Ukunda umusatsi? Nkunda umusatsi cyane. Kuki umusatsi wawe wo ushobora kujya muri salo kangahe, utegura gute? Ese ufite umuntu wihariye wo gutegurira? Sinjya njya muri salo, noga mu mutwe bisanzwe bikarangira. Umusatsi wawe ni wo witaho? Ni njye witaho. Ufite amaporoduwi ukoresha? Nta poroduwi njya nshyiramo natirere
No kuba nabasha gutanga umusanzu ku gihugu cyanjye mu gihe mbashe kubonagira amahirwe yo kubasha kugihagararira. Tujya kugutumira nge narinzwe utuye Kimisagara ariko Kimisagara ni kwivuko waturutse mu karere ka Nyamata. Yego. Nyamata nayo warahubatse ko bakinyi benshi muri iminsi bahubatse? Eh Nyamata nahabaye. Uhafite urugo rwawe ubu ngubarahubatse nze? Ya, ubu ngubu nago mfite urugo aho mfite urugo nikabuga. Niho wubatse? Uteganya ko mu gihe uzabusoje kariyeri yawe ari iki kintu wazakora? Eh numva yuko haramutse habonetse ibintu ubwo nzaba nabashe kubyaza umusaruro muri football byo gukrea numva ari byo bintu nshobora guhogeramo cyane. Navuga ko ikintu cya mbere nta kintu na kimwe wagera utabashe gukora imyitozo ihagije ku rwego rwawe. Niba ngombwa uruhe inshuro ebyiri ku munsi wakora mu gitondo wakora nimugoroba nibyo bizatuma hamwe ushaka kuhagera uhagera kubera ko imyitozo niyo ifasha kugira ngo ugere kuri ya niveau wifuza kugeraho. Ikindi navuga ni kubaha ni niryo shami rikomeye mu mupira w'amaguru kubera ko ahantu hose tujya ibintu byose dukora no mu buzima busanzwe udafite discipline biragoye. Bumvira abatoza bumva ibyo bababwira ndetse bakunde akazi kabo.